Yatarukiye muri kamera. Amazi yari atarukiye muri kamera. Bibaho. Kandi byabaye. Ese amazi ajya muri kamera bya? Eji, ngwino hano. Eji, soma uko uyu mupira wanditseho ngo iki. Soma ririya jambo ryanditse kuri uriya mupira. Yambabarire. Kuraho akaboko turebe, bro. Yambabarire. Hasi wadufashije. Ikintu bari aba people, noneho hari ibintu batazi, man. Perezida yarazishyuye, man, ziriya phone zose, phone zose ziri mu ideni, perezida yarazishyuye, sérieux. Ariko ibyo bikura. Yandika hano. Se mbona n'iyi ngiyi ariyo? Reka nceceke, nshobora kuba nta makuru mfite rata. Ntayo ufite nyine. Kandi numva ngo barabikoze n'iki n'iki. Ni ukumva nyine. None se? Yo. Buriya kubera iki imodoka ikunda kuzimana abanyeshuri? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, boss. Impamvu abanyeshuri imodoka zikunze kuba zimana iyi ngiyi, ubundi kugira ngo imodoka izime akenshi biterwa na embrayage. No mu makona yo biremewe ko ushobora guteraho rimwe, wabona ibipimo utabibonye neza, ukaza gusubira inyuma ukongera ugateraho, ugashyiramo ibipimo byawe neza. Ushobora kubaho ko wibeshya muri cya gihe cyo kuringaniza urutugu no hagati mu makona, ugakata wenda imodoka wegeye imbere cyane, waharenze. Icyo gihe iyo ukase urimo urashakisha wa murongo umwe w'amakona w'ibumoso, birangira utawubonye bitewe n'uko wari warengeje urutugu hagati mu makona. Ni ukuvuga ngo icyo gihe ubonye bigenze gutyo, biremewe cyane ko wakongera ugatangira, ukiha andi mahirwe, ugateraho imodoka neza, ukabona ibipimo byawe neza, ukaba ku buryo gusubira inyuma. Ubwo urazenguruka ukajya kwa Ya, urazenguruka ukongera ugaca iburyo bw'amakona, ukagenda ukongera ugateraho neza nk'ibisanzwe nk'uko wari wabikoze mbere. Ya. I don't want peace. I want problems always. Ubaza icya kibazo. Yambaza ibintu byose ushaka, ntari bibuze. Ikibazo cyose waba ufite kuri ibi bintu, ntari. Iyo imodoka kuzimana mu makona, uretse nakubabarira. Uzimana. Ushaka ko turi kodinga? Yanjye ntabwo iracinga neza. Jesus is Lord. Ahubwo ufite ikibazo ko washyiraho sound bagahita bishyura. Emotional damage. Ufite ikibazo ko ushyiraho sound bari bishyure rero. Nuko baba bajyanye ayanjye va ayawe, ayawe yaba avuyeho si ayanjye. Wa kintu bari aba people, noneho hari ibintu batazi, man. Perezida yarazishyuye, man, ziriya phone zose, phone zose ziri mu ideni, perezida yarazishyuye, sérieux. Ariko ibyo bikura. Yandika hano. Se mbona n'iyi ngiyi ariyo? Reka nceceke, nshobora kuba nta makuru mfite rata. Ntayo ufite nyine. Kandi numva ngo barabikoze n'iki n'iki. Ni ukumva nyine. Wegera uhunga. Mpaka uyizimye nyine tu. Paka imodoka izimye, man, paka imodoka isohotse mu makona, icyo yashutinga imbere bayabone yose. Urabona ko amakona yose ubu ngubu ari imbere yacu. Kumuhamagara. Hano ni sawa. Muri kamera.